Yesu ashimwe bwoko bw'Imana, Yesu ashimwe inshuti za Ingabire Jeanne Gentil, abakunzi bava mu bya TV, Yesu ashimwe Imana nihabwe icyubahiro ko yabarinze nanjye kandinda. Naje muri iri shyamba hari ibyanzanyemo byo gusengera, ariko nkiririmo hari ikintu nibutse nshaka kubanza gushimira Imana. Nabanza gushimira Imana yumva gusenga. Imana yanyumviye gusenga mu kwezi kwa mbere matariki yo hagati, ubwo nasengeraga yongwe ngo Imana igire imufunguriwe na Bamporiki. Ndashima Imana rero ko yongwe yafunguwe, kandi ndashimira Imana ko na Bamporiki igihe nikigera azafungurwa. Icyo gihe nasengeraga abafunzwe mereye kuri Bamporiki na yongwe, ariko n'abandi bose bari bafunzwe narabasengeye. Ndashima Imana ku bwa musaza wanjye wafunguwe muri icyo gihe. Muri uku kwezi gushize, kwa gatatu hafunguwemo musaza wanjye wo kwa mama wacu wari ufungiwe Nyakiriba, hafungurwamo yongwe ari Mageragere. Hari n'uwafunguwe mbere yaho gato witwa Theogene umuhanuzi. Abo bose rero twarabasengeraga n'abakiriyo turacyabasengera, ariko shimye Imana ku bwabo ngabo bafunguwe. Reka mereze Imana icyubahiro, hanyuma dusome n'ijambo ry'Imana ryo gushima tunaririmbe, kuko Imana yagize neza. Icyubahiro ni icyawe Imana, icyubahiro ni icyawe Imana, icyubahiro ni icyawe Imana iminsi yose, icyubahiro ni icyawe gusa. Yesu uri Umwami, Yesu uri Umwami, Yesu uri Umwami, wahozeho, uriho kandi uzahora ibihe byose. Amen. Shimye Imana rero yakoze ibyo bitangaza, ikumva gusenga kwacu, igakora imirimo, igafungura yongwe, igafungura musaza wanjye Masengesho, igafungura umuhanuzi Theogene n'abandi bafunguwe ntazi. Imana nibihererwe icyubahiro, n'abakirimo turacyabasengera ngo Imana ibagirire neza. Reka rero turirimbe indirimbo yo gushima Imana igaragaza urukundo rwayo, indirimbo y'ijana na 149 mu ndirimbo zo gushimisha Imana, ivuga ngo mbega urukundo rw'Imana yacu ntawarondora uko rungana. Mbega urukundo rw'Imana yacu ntawarondora uko rungana, rusumba ukwezi, rusumba izuba, kandi kuzimu rugerayo. Rwatumye Yesu aza mu isi yacu, guhindusha turuhure. Na cya kirara cy'inzererezi, rwatumye sacyakira. Mbese urukundo rw'Imana yacu rwagereranywa n'iki? Mw'ijuru n'isi baruririmbe kugeza iteka ryose. Ingoma zose zo mu isi yacu zijya zihita zishiraho, abanjye Imana nibayisenge bazapfa bose be kwibukwa. Nyamara urwo rukundo rw'Imana rutagira akagero, urw'idukunda twabari mu isi nirwo rutazashira. Mbese urukundo rw'Imana yacu rwagereranywa n'iki? Mw'ijuru n'isi baruririmbe kugeza iteka ryose. Inyanja zose zaba nka wino, ijuru rika bimpapuro, ibyatsi nabyo bakabigira byose uducumu twabanditsi. Abisi bose bakandikaho iby'urukundo rwayo, nibabimara nibyakwirwaho
hakaminyanjariyo besurukundo bimana yacu bagereranywa niki ngijuru nisi baruririmbe kugeza iteka ryose kandi ukwikunda umwana wayo nje nikwinkunda ntakwiriye nari umugome nukwima Yesu ngo ambambirwe ku musaraba muba yacungu jayo maraso nzi yuko nanjye ndimo nzajya ndirimba urwo rukundo ndukwize mu isi yose mbese urukundo rw'Imana yacu rwagereranywa n'iki mw'ijuru n'isi baruririmbe kugeza iteka ryose nanone icyubahiro n'icyawe Imana icyubahiro n'icyawe Imana icyubahiro n'icyawe Imana ibihe bidashira warakoze gufungura yongwe warakoze gufungura amasengesho warakoze gufungura Theogene warakoze gufungura izindi mfungwa ntabashije kumenya kandi turacyakuragije n'izifunzwe izina ryawe rihabwa icyubahiro reka dufatanye iyi zaburi nayo ijana na gatanu dusome mirongo mike yo gushima Imana Imana yumve ko nyishimye kuko yumvishe gusenga kwacu indirimbo iratubwiye urukundo rw'Imana rugera n'ikuzimu rugera no hejuru no muri gereza rwagezemo kuko igitero cya mbere cyatubwiye ngo rusumba ukwezi rusumba izuba n'ikuzimu rugerayo no muri gereza rero urukundo rw'Imana rwagezeyo abacu barafungurwa izina ry'Imana nirihabwe icyubahiro ngo kandi ngo abanga Imana ntibayisenge bazapfa bose be kwibukwa ariko urukundo rw'Imana yacu rutagira akagira rw'ikunda abayo ntago ruzashira Imana nishimiye agaragaje urukundo rwayo ubwo yumvaga gusenga kw'abayisenga kumva gutaka kwacu igafungura yongwe igafungura amasengesho igafungura Theogene n'abandi kandi turacyayisaba kugira ngo ikomeze igere muri gereza ibohore igere mu bitaro ikize abarwayi igere ku bakeni bakenure igere ku bashonje bahaze ifubye n'abapfakazi ibaremere ibyishimo reka dusome iyi zaburi ijana na gatanu dusome mirongo mike yo gushima Imana nimushime Uwiteka mwambaze izina rye mwamamaze imirimo yakoze mu mahanga mumuririmbire mumuririmbire ishimwe muvuge imirimo itangaza yakoze yose mwirate izina rye ryera imitima y'abashaka Uwiteka yishime mushake Uwiteka n'imbaraga ze mushake mu maso h'iteka ryose mwibuke imirimo itangaza yakoze bitangaza bye n'amateka yo n'amateka yo mu kanwa ke mwa rubyaro rwa Aburahamu umugaragu we mwe mwa bana ba Yakobo mwe abo yatoranije Uwiteka niwe Mana yacu amateka ye ari mu isi yose yibuka isezerano ry'iminsi yose ijambo yategetse ryibuka ibihe ibihumbi niryo sezerano yasezeranije na Aburahamu indahiro yarahiye Isaka akayikomereza Yakobo kuba itegeko ayikomereza Isirayeli kuba isezerano ridashira ati ni wowe nzaha igihugu cya Kanani kuba umwandu ukugenewe amen dushimye Imana rero kubw'imirimo yakoze kandi turacyayambaza kwa komeza ikore izina ry'Imana nirihabwe icyubahiro twa turi umwanya wo gushima Imana kubwayongwe kandi turayiragiza abampori karacyarimo kandi dukomeza no gusengera abo tuzi nabo tutazi bari mazimbo he kwa ngo babohorwe nibutse n'abandi babohowe b'abaturanyi babiri nabo bari bafunzwe ariko nabo ubu baratashye Imana nishimwe yumvishe gusenga reka n'ubundi tuyishime mu buryo bw'isengesho ndagushimiye Imana ikiranuka mu byo ukora byose waravuze ngo dusabe tuzahabwa dukomange tuzafungurirwa none twaragusabye ngo ufungure yongwe waramufunguye twaragusabye ngo ufungure bamburika aracyariyo turamusengera nayo ngo umufungure mu izina rya Yesu ibyaha yabarakoze byose nabibabarirwe kugira ngo abone uko afungurwa turakwinginze ngo nawe uzamubohore tuzagaruka tugushime mwami Imana nyiringabo tugushimiye ko wafunguye abacu masengesho musaza wanjye waramufunguye kwa mama wacu Theogene umuhanuzi waramufunguye abaturanyi banjye ntabashije kuvuga mu mazina warabafunguye mu izina rya Yesu ndagushimye kuri Imana yumva gusenga
kuri imana avuze ngo dusabe tuzahabwa dukomange tuzakenguruka warabikoze kubarasoje isezerano ryawe umugaragu wawe yongwe na bagenzi be bose twasengeye turasengera n'abakiri yo mwami kwa inzira karengane zibohorwe kandi abakoze ibyaha bibabarirwe ariko tubona abantu bafungurwa gera mu bitaro mwamukiza abarwayi gere mu ngukiza abarwayi mfubye napfakazi baremera ibyishimo abashonje nubahaza abakene nubakenure mirimo n'ibitangaza byo nibikoreka barimo amadeni nibishyurirwe nawe ababuze uko bagira nubagenzereze neza abashomeri batagira akazi nukabahe bafite intambara mu mirimo barimo nubakemurira izo ntambara tuzagushima tugushimiye ibyarenge tukuragije ibisigaye byose nibwo ushaka mu izina rya Yesu Kristo amen bye naho ubutaha.